Ndi papa Sava. Mwabibonye rero mwese murabizi twebwe ibyo dukora ntabwo bijya ibi bya anniversaire muri papa Sava ntabwo bisanzwemo sibyo uyu muntu arimo araducika imyaka iramugenda ntabwo ntitukizi erega amarigwa nawe yatunaye urarembura amaso ugiye wagize ngo usibye nyiragitare hari undi mukecuru tuzongera kwakira erega mwiriwemo umwe mugahegemike papa Sava nta rukundo agira nta mutima agira umukinnyi wagira anniversaire ntihabe naka ariko narumiwe ko nawe twarayimukoreye ko wayikoze asa niwayiririye ese muzi ibintu byabaye ziranya nari nibereye mu rugo niba bo ngo bari bavuye mu kirakahe sinzi wabashyiramo cyane njyewe reka umva njyewe n'ubundi ndi umugore wa papa Sava akora ngo kuri bangahe 5-6 bati ni batanafungura dusimbuka igipangu ubwo ndaho sinzi wambwira ati rero umusa dore turaje hari uwabipanze yavuze ko ngo ari bukubashe ngo ibiki ngo nubwo utabikunda ngo wowe ngo numubona ngo urahita uwera ngo none ngo turaje ngo byiteguye naye yamubwira ni bihorere nta kibazo rega reba reke baza nuko bivuze ngo baje ubizi baje njye naraki kuko hari umenyereye azi ko ibyo bintu ntabigenderamo nawe ubwe nubwo ari mugenzi wanjye kunyinjirana mu rugo akaza kumbwira ngo twari tuje kugufata muri ibi ntago biba abarandabuye arambwira ati rero utazandeba nabi cyangwa ukagira umuntu ukubitira ariko tuje muri ubu buryo namubwira niba wabiteguye bihorere mufite na bya bindi byaka n'ibiki bati ubagira inama yuko ibyo bintu bitari bwake hariya ubibabwire mbere babizane n'ibirwe babyatsa babiterekeho babikate babirye cyokora niyo muzanye nk'agakoko kokeje muzanye akantu ko kunywa twicare nk'abantu bashaje ibisantima ntabwo ibisantima se kuri iyi myaka urasantima ugana Rusororo cyangwa Nyamirambo ukavuga ngo urasantima usantimeke nuko ubwo mbwira umukozi ni hari abantu bari bukomange rwose ukingure vuba cyane ubwo nanjye ngo nibereye aho mu rugo narimo amaze nk'iminsi 2 ntanasohoka ndi kwiyandikira ka episode nari ntegereje kurangiza oya hari imbere yaho bakigenda mu outreach nyine ama road shows bari bavuye za Gicumbi bari bayeyo aravuga bati reka turengerwe hari no faforera yikora para designing undi nawe araremburana madamu papa Sava madamu sinzi wari wamubwiye ko kuba twaba dukina nari madamu wanjye ko ari n'umwiranga noneho akagenda byiyumvisha gutya akavuga ati uriya nanjye niko nabitekereje ntarabinyuza muri gato byinjire mu mutima we nanjye ubwo mu mutima wanjye nkandimo ndategura ni karisi nta kibazo baraje rero barinjiye happy birthday to you happy birthday to you twese mutareke hariya noneho umwe rero umubwira urarembura atyo yongorera umukozi umva eri dushakira icyuma barakimutuma bamutuma nicyo kunywa vuba vuba barangije kukimutuma noneho undi akavuga ati se ko tubona nta gahunda noneho undi ahita yongorera undi reka tumutegere ngo abikate nyine atabyitayeho kuramo kamera kuramo urumuri icyo dushaka ni ifoto cyangwa video ubwo kandi ngiye mfite amatwi ku buryo nuje nshobora kumva umuntu uri hehe mu kilometero icyuma kiraje kirahageze
Papa Sava rero wa mugani nubwo utabikunda turabizi ariko twavuze ngo ubwo byagenze hari umugabo wakiri kuvuga se kuri iyo gahunda hari umugabo mu bari baje wavugaga reka tanu wanjye none akajya avuga ati mwese mwitegure gukoma mu mashyi fofo undi nawe fofo nawe baraje bangeze imbere bati nimwakira icyo ababwira ariko njye nabwiye ko se birandeba ndi mu bikate mu birye dukomeza tujye kumva umuziki ubwo bagumya gutegura telefone barebe ko narama kuri gato reka da basi pfa gufata icyuma gusa ntunakate ko se si ugukata umutsima shaka urutamyi ukate ababibasha babirye duhita tugenda tujya ahantu turya inkoko turabyina barangije batari kwa mugani gato burya ziba zihendera ubusa tujye twiyizira oya wari ufite ikirori niwe watuguriye genda wabwira nimubona mfite aniveriseri aho guhindira n'imiriro n'iki mujye mubwira muti duhurira ahantu tunywa agacupa bazanye keke babona inkoko ubu utaha bazazana ebyiri bazi yuko babona inkoko n'amafi noneho bagura n'iki bazabura n'iki noneho bazabura na poroshete bazabura n'ubunyobwa noneho nk'uko mwari mubinsabye rero hari akafunguwe mbere ariko bampaye inshingano batireka ibyo bintu byawe ngo ni ubuturage bamuganire kandi cy'ubuturage agava kure uzibyo no kuva kure ubwo mutanye ubwiye ikiyanza ariko ko abantu biha abandi uzibye ko tuba twarageze n'umuntu akisiga tentire inyamagabe ubundi mbere si igishonyi wongeraho mu gasare aho ni wa wande ni gudu ni abantu benshi batanga ngo mvuka ikiyaga kandi ikiyaga ni hafi buriya twebwe iyo sitade amahoro yabaga icana twebwe iwacu twariraga hanze ariko bo naruwe yo kwishara amagaju nayo nawe barugaba buriya vuze naravuga ati wacu igikondo wowe kwishara kwicyazo cyazo turakora rero nagira ngo marigo rero mu masaziro yawe meza noneho ugana mwana wo ku gikongoro mwana wa Nyamagabe mwana wa Nyamagabe mu mwanya mwana wa Nyamagabe wenda kwinjira menopause nagira ngo witegereze uyu muhango niba ari ugutera ishaba cyangwa umwaka iyi ngiyi ni iyawe y'inshuti zawe mukorana hano muri Papa Sava ariko by'umwihariko mukorana mukarenzaho ako gukundana nubwo tubarokirita ibyo tutagize tubibabwira ariko nka rugaba ushinzwe iyo rokiritoma nagira ngo mubone nka rugaba ushinzwe iyo rokiritoma nagira ngo bwagushyize nawe mu mubare w'abandi nawe akwuzuzemo urukundo nk'uko yarwujujemo madede ko bitazara oya humura reka nyisilamu nk'uko yarwujujemo madederi na Christine nuko rero n'ubundi nk'uko mwabivuze ntabwo turi butinde
ndasuka mu yindi n'ubundi ukomeza umwe kuko n'ahandi byose sizabayo ni kokuteyiri kokuteyiri merci abanje aragasogoye ku bwa marigo aniveriseri nziza hanyuma ugumye utera imbere ibindi byose ni ibitwenge ntawe utagukunda ku buzima bwacu twese hanyuma rero kuri iki gikorwa urakomerezaho ko ibindi mwabikoze mbere nagataye hasi ariko ntacyo ubundi ugakuramo nuko nta serivite ako hasi ariko abo se ubundi uraba wayirekera ubundi urasigara hanyuma rero nkomeje sabima hari ibyo wari wambwiye ngo biteguwe abantu Nsabimana yari yatumye urabona ko bidasanzwe noneho muri papa sava turaswaye ntazi oya wizitereka hasi ntabwo tugiye hanyuma murabona ko Nsabimana yahebye Nsabimana yavuze ati niyo ku kwezi ntahembwa muri papa sava niyo nabura ariko nkiyereka wayine ebyiri gukubita aya makazi urumva yuko yahebye ikindi murabizi ko yavuze yuko mu kanya n'agashingwa ry'inyo kaza nagira ngo abenshi muri mwe mvange mwatereye iyi ubonye ngo n'inda ya sipa nanirwa igice cy'isahani nagira ngo rero nkuko n'ubundi bisanzwe njye nasanze umutsima mwawuha abarika baritse nagira ngo sabe noneho marigo yigira imbere n'umutsima hanyuma tuze guhamagara ababishinzwe urawukatira hese cyangwa oya wowe ngwino hano ahubwo ndaza kuguha abagaragu n'abashaka sibe gumbwira ntaza nambaye neza mwabanye ese ko twari twaje gukina byari buryohe biteze washakaga za surprise zanyu ziba nkagira sagisireti n'ibintu hano ukayashereka Mariko bazatari n'abagutisha kugira byihute murakoze cyane nkuko boss yabivuze ntabwo ndi bubatindire ariko nshiye mu ijambo narivuze ngo gahunda igiye gukurikiraho ndabona ushaka gusambana usabwa gahunda igiye gukurikiraho nuko wadufasha urutamye uriya mutsima wambwiye uti uko bigenwe ni ngewe uri bubiyobere uko bigomba kugenda nkaba nagira ngo murumuna wawe agerageze kukubera ukunganira umwikoreze sinagusigiye ibere fatawe urwo rutamye n'uwo mutsima uhagarare hano uhagarare nasigiye ibere n'akakira umwana wanyamagabe yasigiye ibere n'akakira hari igihe ariko wagiye muceceka hajya uba wifitiye umubyeyi afite ibere ababwira batanze umwana yahingaga gutya ati ni igifata rikaba urakoze ngo mama kerema yose ikiye oya simbivuze uzi uwa mariko uzi yuko witwa Clementine nkaba nagira ngo rero uhamagare inshuti yawe magara nk'uko mwabipanze hanyuma utwereke uwo muhango dukomeze n'amasene yandi dusigaranye muziko hamagara amagara
mbanza kuvuga Sabema Yes. ari kudusaba ngo umunota umwe gusa keretse wenda nanjye wavuze igihe kirekire mwebwe mwaba muri wese umuhogo icya mbere ni ukubashimira ndashimira cyane groupe ya Papa Sava mu by'ukuri ko ibi bintu ntabwo bisanzwe ariko kuba mwaratekereje mukavuga muti Marigo nubwo ari kwegera urupfu reka nibura twifatanye oya si urupfu ubwuka bwa kabiri kujya mu isi nshya ubwo Marigo ari kwitegura kujya mu isi nshya reka noneho tube tumushakira tike buhoro akura amavuta kandi ntabwo avugira avuga imisango umuntu arakura utakurasa amavuta sayasaya agaciro cyangwa nuzi ikinkari cyo inka ndakisigara ubwo rero ni ukubashimira kuba mwaranzirikanye mu by'ukuri ntabwo ibi bintu nabitekerezaga murantunguye ariko Imana ibaha umugisha nk'uko mubizi mwese ndabakunda ariko ikintu kiriho umutima wanjye jyewe ngufata nk'inzu uko muri aha mwese nubwo mbakunda ntabwo muba mu byumba bimwe mfite uba mu cyumba principal uretse komeza ariko mwaba Icyumba principal. Musabura muri douche. utangiye kuntangira imyanya mu nzu inzu ari yawe itumukubita muri tuwari wowe uri muri toilette yo hanze bwa y'abakozi cyangwa inyuma y'urugo urararira wowe ubwo rero murumva hari aba mu byumba by'abashyitsi hari abahora muri salo badafite icyo bishe badafite sore ariko simbatutse ubwo rero noneho nk'uko mubinsabye kandi bikaba ari amahitamo yanjye uba mu cyumba principal no tukibanamo ntabwo yibana niwe rero niwe umutima wanjye wahisemo niwe nkunda kandi nzakunda nkaba mutuye n'ayandi ni wowe nkunda nakunze kandi nzakunda uri rubagaza rumwe rubogaboga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ubwo nagira ngo musabe Digi Jean Bosco igira imbere sheri n'umwe akaba umwe yabaye umwe n'umwe azahora ari umwe mu byange mu byemera iyo nguyu Oye bitari komande ku mugore wawe. Ngiye ugize nizanya. Bizanya Satani yagushutse rero. babarira mu Niki se man? Niki. Umuntu ugiye kubigira fari. Niki. Kumane no kubana namwe umuntu azi ko abana n'abantu babaje amakumbi muri za hubu. Okay nta kibazo. Oya ko muri ugiye kubigira intambara. Oya nta kibazo muyikate. Oya ko muri ugiye kubigira. Oya muyikate nta kibazo. Nta kibazo muyikate. Nyuma yo kuyikata ndababwira ibikurikira. Reka tureka kugira intambara. Baramubwiye ahamagara uwo akunda ahamagaye njyewe. Gerageza mu hari icyo uvuga na digiti Oya nayikate. Hari icyo uvuga. Nayikate. Twese ko twahuye dukuze. Oya nzabima kurakara. Twahuye dukuze. Ngeze saba Imana turakundana mwese nimubizi yewe nkundana na saba Imana arashaka kutiburiza inzoka akoze kwitemera igiti abantu niwe wagusiga niwe wagusiga nta kibazo rero nagize ngo niwe waguze cece nagize ngo nta kibazo
bose bareke bakate noneho turebe oya nsabima nje simfu busa nayo man turabana bavandimwe twahurira ngaho mu kazi njyewe ntabwo naje gukina sinageze ngaho mu kanya mugiye kurya njye nigeze njya kurya nigeze nza muri shooting njyewe niteguriye utuntu twanjye uku kuntu ubona ameze gutya njye ndi kuri props zanjye ndi kuri drip zanjye nateguye utuntu twanjye muri hoteli nitonze njye sinigeze niteza gahunda zanyu umunsi nakuye ko ufite izindi affaire ntabwo bizi njyewe narinje rero nje kugira ngo ari gukora shoot birangire twigire muri affaire zacu icyo gahunda ntabwo ari okay cyangwa ni ikibazo rero cyangwa ni ikibazo rero uba mubizi icyo uvuga birumvikana Jarik hari ikintu w'abantu uretse mani nitukajye twihiringa utungutu nari nazanye twari utwibanze je nari mfite gahunda ndende umva tambuka atambuka iki hano ko dukirana twese nkabona mukate cece ariko niba cece wayiguze umva wabanjije ukanyumva mukate cece ariko simbona umuntu usinutse umunwa kuri izo twumvikana sabima umva njyewe utazanasuzugura n'undi munsi ntabwo njye nkata cece yawe ntabwo uzishira unazagera jewe ntabwo nkata cece yawe je ntabwo nkata cece yawe vanaho cece yawe njye mamagara n'aho kuri hoteli mazani yanjye ntabwo bikwiye ko mushaka kubyivanga Sabimana ndahongera Sabimana Karame ninde nyiri iyi poroje ni wowe ndavuze ngo kati byibura